ubutumwa bwiza bwaraje buraduhindura tuba abandi bantu tuba mu kindi kirere tituze dusana abandi titugenda nk'abandi tituvuga nk'abandi titwambara nk'abandi titurabo kwigenga oya oya niba gakiza ndacho kakubujije tahuraje sawa okay muhagara mbabazi hagarara nawe ibi bintu babikoreshejwe n'umwuka eh none iyo tubikora mu rusengero gutye muzamubona birimo umwuka hari abantu kibona batambuka ngo baraja kwihana atagatifu abadamu nabo baragiye siwo muzamurebera amashono si kuri bya bipopi siwo muzamurebera none uriya uriya mukobwa uba wabigira kibaga iconze kimaha ikindi kagenda gutya ikindi kagenda gutya uriya mwuka uba mutengwa abanza aconga conge kuri niki uriya mwuka wazanye umuntu ngo niba dodikanzu ryika ha nirimara kwikabari pasure rigera ha uriya mwuka n'umunyabake mwe munanirwa kumenya ijwi ry'Imana ibibakikije birabatwara hanyine akazana kinagira nibamaraga uko ndibavuye mu bukwe nibo baza kuturirimbira hano tujye inama abashaka kuza hano baza abashaka hanze basubire bagende nibwo buryo dutandukane n'abari hanze nibwo buryo bwiza zambona bizobandukira simushiki wawe icyo ni kimwe timuvukane hako muzamubona muri seriyeza ariko mwabahungu muri bazima umukobwa tibuzi iyo yavuye iyo umukobwa yamutoraguye murahuye mubanze mureke ibintu bisaba byarira amazi ngiteke susa ngo igisuzo uyu wacu ni wambwira njewe nsinza amenye ibintu mbonye ni nkamukuru kuri njewe ni mukubona amafoto mwifotoza mukabona arabiri abantu bo kwigira nk'inzoka ni mugende ga mu binzoka nanone mu muji hanze mugende mukamba kamba sugutura umuntu yogenda ngo nibatemagurira ya basiga agastari kamwe kava hangaha naha konyine ibi byose biraha ndi mukigira isoni ubundi kera bababyeyi ninde mu mama wabonye ubuntu uti bivuye ko mwashize isoni nta soni mukigira ni muzijyane hanze abo hanze nibo bakeneye ayo maboko yanyu n'amaha yanyu n'ubusa bwanyu mubujyanire hapana mu rusengero sugudodesha muri mukubona kandu aha musigaje gato urebye kariya kantu muri mukwambara gasigaje gato ute muri mukubona mwebwe mama mushaka kutwereka niki mushaka ko mutwereka ese turi kumwe ko nda muzi icyo mangendera ni kuri iriya jambo simbamva kuvuga ibintu bitari hari kwigana nanje ndashaka kuba nk'abandi nanje ndashaka kwambara nk'abandi bandi ni bandi ninde wagiye gushaka umugore akabanza akaja kureba ku mutima tubanze tureke kukureba inyuma tukurebe mu mutima se tuzagerayo titwabibonye biri ku mutima si byo biri hanze imisitari imisatsi ngo nta kibazo yayigize gutya ngo nibaconge isunzu ry'inkoko mara ngo umudaheranwa ngo ntazi ibintu sinzi ibintu se wewe uze ubibonera mu kuzimu fuka
ijwi muzi cyo mpamvuga kumenyishwe kumenyishwe mwaba Kristo mwe mwaba Kristo mwe mwashizwe ibintu byabashizeho kubera kutamenyishwe ry'Imana mwaba Kristo mwe muri mu gukora ibintu biteye isoni kubera kutamenyishwe ry'Imana Zaburi nshya Hallelujah Imana ishimwe ku uyu mwanya mwiza turonse wo kubana namwe duherukana muri 2021 none tubonanye muri 2022 mbanje kubifuriza umwaka mushasha mwese ikigira kabiri ndashimira Imana kandi kubwikaze ry'abashumba tuzahora tubikora gutyo kandi sukumenyera n'iby'agaciro kanini ngirango wenda hariho abashumba bataragera hano okay sinzi impamvu nibo babayizi ariko kuri twe twagiriye ubuntu uhagarara imbere yanyu tukaganira ijambo ry'Imana ntabwo mwotubona abashumba batadutumiye buriya rero mutubona ruko abashumba badutumiye bashumba turabashimiye Imana ibaheze umugisha hanyuma tariho ibyangoye muvuga butumwa wa kabiri ya yigishije ibintu nateguye noneho nabanje cyo kwibaza se mbireke subire mpindura handi ndagira gute kandi iki tuzogifana mayishare mpora mubwira ndese kuki inzanza le dernier kandi namwe murabizi le dernier kera kose ntibyari byiza kubuzima umuntu yageza akunda ngo aje imbere ni nako no abana mu ijuru nza nshaka ngo nzobe imbere none nuko ariko ndabizinjiramo taho tubushanya gusa nduzuza ndagenda nuzuza kuko ijambo ry'Imana nukuzuzanya nakiriye madame kera nageze nkunda kuza njyenyine ariko ko muri iyi minsi ni nka byiza tuza tuzana nakiriye nazanye n'abana nshimiye protocole kabisa yagize neza kubaha umwanya nubwo twari twatinze gato nibahaguruke nabo mubaboneje mutazahura nabo muka muhaguruke ba uwo mukobwa niyo mfura yacu hanyuma uwo nawe ni umuhungu wacu namwe ndabakiriye hanyuma umuvugabutumwa wa mbere yasobanuye ubutumwa bwiza icyo ari cyo yabigerageje ku kubivuga uko umwuka yamuyoboye kandi nibwo utunani ahubwo ubwira abantu butumwa bubi ukababwira ibyo mu isi nuko simpagiye yahavuze utumvise gase na singiye kugutiza ugutwi kwanje nawe wari uyafite none wakabiri gawe wakabiri we ya nibirya bageze bavuga ngo nugushamburiye yanshamburiye dusome kandi mfite ko numva mfite nk'ibyishimo muzitegure haleluya singabyo byiza twari dusa n'abakumburanye ariko nagaya kandi kamwe zambabwi
nzamanza nkibaza icyabazanye kakibura. Ni certain. No, nzambona abantu bazabaza mu rusengero bafite izindi ambition, ibindi byabo. Nicyo gituma bataza bakurikirana uri imbere ibyo ahaya avuga. Ubundi waje hano ubuje gukurikirana gahunda zose ziri gukorwa. Nibavuga ngo dufukame, ube witeguye gufukama. Nibavuga ngo tuzamure amaboko, ube witeguye kuzamura. Niko bimeze. Kuko hano si wawe, hano si mu nzu yawe. Umuyobozi wa gahunda yavuze ngo duhaguruke twese, siko wavuze. Nk'umuntu wicaye ubwo we wari ko wumva uri ku murongo. Wumva vraiment, uba wumva niba udashoboye kubwirwa mu rusengero ngo uhaguruke uve hasi, tuhaguruke, uba wumva umeze gute. Muze muva mu bintu byo kumenyera. Icyo bituma mutaza mwumva n'ijambo ngo ribahindure, munegerije ibintu byose mukabona ari bisanzwe ari. Nibyo nje ntaza ngunda kabisa. Uzuza witeguye, niba avuga ngo dufukame, fukama. Nta niko bimeze, niyo principe yaje. Niba avuga ngo tugire amaboko, yangire ko, ahagasi mu wawe, ngo urifata. No! Ngo ntiwawe ubyumva. Ibyo wumva, nibyo mu wawe. Ibya hano, bifite ababiyobora. Swat tisol, cyangwa wicaruka. Bavuga ngo duhumirize umuntu agahumura. None muzamushaka ngo tugire dute. Muzamushaka ngo tuvuge. Mushaka ngo mugaburirwe ibimese. Nk'aba Kristo. Nk'aba Kristo. Nk'abana b'Imana. Neturwaza. Nibyo nza kugeraho. Ndabigeraho mu kanya. Rwandiko Pawulo yandikiye Abanyefeso, ya nshuti yacu izisoma, 5:17. Ni uwo murongo wonyine gusa, ni n'umurongo mugufi. Kwera kuzanwa na Kristo ku bapagani bahenebereye. Icyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda. Iyo ni bibiri ijambo ry'Imana. Oya. Ni bibiri yera. Abaefeso. Gatanu. Nasomye 4:17. Niko nari ngize ndese. Aho abantu bavuye. Nuko ntimukabe abapfu. Ntimukagire gute? Ahubwo mumenye icyo umwami ashaka. Iyo bibiliya ni nta yindi bibiliya ivuga ukundi. Okay, ahatangira wasomye gute? Sinahumvise neza. Nuko ntimukabe abapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu muri kimbabazi. Kukubwira abantu bameze gutya barangije kaminuza ngo nuko ntimukabe abapfu, ko murumva ibyo bintu byo biri ku murongo. Oya, mureke tuvugane twitonze, tutari mu mwuka, nta haleluya nini, tubazanye nk'ubu mwicaye aha, abantu bayoboye ingo, abantu bafite abana, abandi badamu bararangije ntibakibyara, barareze, barashingiye, bafite abuzukuru, abandi ko barajya kugera mu bizukuruza, kubabwira ngo ndimukaba bapfu. Ni bibiliya nje wizinyobera. Ese uko turi abapfu? Wa muyobozi wacu ngo injiji nizize. Iri jambo ni iry'abakristu. Iri jambo si iry'abapagani. Iri jambo ni iry'abantu bamenye Imana, baretse ibyaha, bakareka gusambana, bakareka kwiba, bakareka gutuka. Iri jambo ni iryacu. Ndavuga ibintu bigera ngo kuri bingahe, reka ndege kubivuga, ndaza kutabimara, bikaba bibaye ikosa. Ndavuga ibintu nka bingahe. Bitu
tudakora ibyimana ishaka je ndivyo ngiye kuvuga ndababwira ibise bituma abantu badakora ibyimana ishaka ubundi ibyimana ishaka biri clear ibyimana ishaka birasobanutse ibyimana ishaka ndibiri mu migani muri bibiliya bibiliya yaduhaye umurongo mwiza iratwereka ngo ibyimana ishaka tukazawiri guza gusenga ngo uri kurabaza ngo Imana ishaka iki biri mu no byose ibyo Imana ishaka byose biri mu dushoboye gukora ibyo abagabo bacu bashaka dushoboye gukora ibyo abagore bashaka dushoboye gukora ibyo abana bashaka dushoboye gukora ibyo abavandimwe bashaka umuntu akakubwira kandi ukabishobora ariko iby'Imana ishaka bikatunanira niho twaduhinduka iki abapfu nushaka uzokora ibintu neza muri karitsiye bakwemere iwanyu bakwemere kwa basu wanyu bakwemere banyoko bukwe na banyi na baso bukwe bakwemere abantu muri karitsiye bakwemere umva no mu muryango no mu bwoko bakwemere utarakora iby'Imana ishaka uri umupfu umupfu kandi aho guhura n'umupfu ahubwo uhura n'uwapfuye hari umuntu ushaka kuba umupfu oya reka mbere ku buryo si mwebwe ariko mvuze nk'abandi bari hanze uburyo ari abapfu mwebwe apana mwe mbakuyemo ibyo ngiye kuvuga niba usupfora ibisa n'ibi niba utazabusuza ibi kuri ku ijambo ry'Imana sinje ubivuze ni bibiri titukurebera uko wisokoje titukurebera uburyo wambaye ipantaro neza titukurebera ku mashure reka da ibyo ntubidukangishe kuko hano nta muntu utambaye kandi umuntu wese iyo yambaye niyo yatoye mu isoko abona ko ari ikwiye siko bimeze hari waguzi yatashimye haya iryo bara niryo washimye n'undi niryo yashimye tukagaye mu mpiri yashate ngo isakuriya urayambaye ni yawe Nibyingenzi kubasha ntere haleluya murayiteguye urebe tubona ku ukuni tubabwira ngo tubone uburyo abantu bashoboye kwambara agapfukamunwa iyaba ariko bari bashoboye no kuzamura amaboko ngo duhe Imana icyubahiro byofasha murabona uburyo mukubona uburyo tugashoboye wari wagakuraho kura amaboko ku ntebe ureke kugira gutya nonese nk'ibyo ureme nawe ureme negligence iba mu rusengero ndahera kuri iki nyine ubu kandi womenya ko atari ubushake bw'Imana nohura n'abantu mu muhanda nkabwira ngo nibazamura amaboko uni mu rusengero kandi ganishe mukuru hano zamura muko reka nukubatoza ibi nyine ku ishu sema amen twongere haleluya tubisubiremo haleluya twongere kandi haleluya subire haleluya twongere haleluya bwana sifiwe haleluya haleluya kumenya ubushake bw'Imana kumenya ubushake bw'Imana kubwire kumenya ubushake bw'Imana birenze kumenya ubushake bw'abantu bose batuye ku isi nari mbuvuganye na mushumba gato ibi biriya bintu wavuze biriya hari abantu bamwe batobyumva biriya ntibyumva rikiriki
ukuni omba zibyo byokone je sinavukiye muri mahanane muri maternité ngubana namye mvukira ahantu nyine umbajije ayo makuru ndayazi ge kimwe ngiye kugaruka abavuga butumwa bagiye mu mvuga butumwa imana irababwira ngo nimugera musenge nimwamboka kuzi musenge nimurenga umusozi musenge nimugera mugiye kugera ku mazu musenge baragenda basenza hambere basenza hakabiri ahagatatata ariko aho twasengeye nayizikabye baragiye ibyo ni ibintu byabaye barabakristo bahundi baragenda ngo amare gushika iyo bakageraga barataramye nijoro barabakiriye barasenze burakeye mu gatondo ngo aje kuba saa yine za mu gatondo umwe muri bo arahwereye atarwaye kurya ryamye birarangira barasenga barasenga amapepo y'abandi mu izina rya Yesu Kristo murebe ko hari icyo bateze baragerageza wapi biragiye bigejeje igihe cyo kujya gusenga ku mugoroba bagize isoni zo baravuga se tureke kuvuga bagiye pasiteri bata umuntu umwe yahwereye habaye ikati mu biceceke baragiye barasenga ngo habe nijoro bafashe ingamba bati tuje mu butayu tuje kubaza Imana bamwe bamurareho abandi bashiriye timwumva kwambuti yaje ibaye baragiye mashitse gutya bagiye gusenga Imana irababwira tumva mwumva ese ko turumvikana sema amen sema haleluya nibintu byabaye iby'Imana iby'Imana birakomeye bigira interesa atari yo yavuze bafukamye gutya bashitse yami babwira ngo musubire mu bibogobogo iyo mwavuye musubi ubu mwama musubirayo nimushika umuntu aramakira mwama muhambire mwama mutekera ibintu ejo mu gatondo anava marche mugende musubire iyo mwavuye nimurangize musubire mutangire harya nababwiye kwari kuri byo baza bavuga ngo umuntu agotomera amazi ngo yakinju ngo wano umuti ntibaguhega igikoma ntibawanze amazi yakinju none bashitse gutya binjiye gutya wa muntu yamavyuka ngo abyuke baravuga bama batangira gushinya Imana bavuga ijinduru barabwira tumva tubabwihire ejo mu gatondo no kuvuza ko tugende habaye iki Imana yatubwiye ngo dusubireyo dusubirirya tubone kuza nitutabikora haraba bibi bisumba ibi bahamagaye pastori ngo amare guhambira pastori abantu baraciteza ngo bayumbe bara ngo bari ko bari mu gitondo amasakoshi ku mugongo narenganyujujemo kubera ko bige bavuze byo guta ifaranga ngo nubujije uko ni wewe winjije ahubwo ni wewe winjije iby'Imana ni amayobera matagatifu tugendere ku isomo icya mbere kize kitubuza gukora ubushake bw'Imana kandi naratangaye ikize gituma tudasobanukirwa ngo tunamenye ubushake bw'Imana ni uko utamenye ijwi ry'Imana mureke mbabwire dufite abakristu bagize imyaka 10, 15, 20, 25 yo kubwira ngo we mutazi uburyo Imana izivuga none kuraja kandi ngo Imana niso ninde muntu hano utazi ijwi ryasa je m'excuse mwihangane wenda hari umuntu utarabonye umubyeyi ntamubone wenda n'ababiri ariko tuvuga wabafite umwe ibyo birashika ninde muntu wovuga ngo utazi ijwi rya nyina cyangwa ryasa uko kuraja mu ijuru utazi uburyo Imana isi utazi ijwi ry'Imana nibi rero nsambabwe
babwira nashana vuga kavuga twamenye gucuruza twamenye amahimba y'ibyisi twabaye abashakashatsi bakomeye bateye hejuru ariko kugira ngo ugire n'ubushakashatsi bwo kumenya ijwi ry'Imana uburyo Imana isivuga nimutabizi ngo ubishakire ntabwo uzomenya ubushake bw'Imana utaramenya ijwi ryayo buriya intoki zigira ijwi kera tukiri abanyeshuri abantu bari bazi guturisha nyine ako kera kwambagaze bazana utuntu kugira ngo ariho batatwita ko ari tubi guturisha ntibisobanuro ngo ni ukwiba bagaze banga kuvuga ko ari ukwiba ni nka piyaje kurya piyaje ni ukwiba ariko bakaribatiza irindi zina ryiza hatagira umenya ngo ni ukwiba twageze tujya gukora shwa multiple ntimubizi mukavuga ngo a na b c d e noneho wabimenye yagira gute ntimwumva ko ukundi ukubuvuzi kuryo uko nijwe ese ko turumvikana ndashaka kuza kugusobanura mbabwire hariho umwanditsi umwe ngo ni dange yaravuze ngo yavuze ngo hariho amajwi 12 amajwi umuntu azayumva 12 kandi agukeneye amajwi 12 ubundi ijwi rise rivuga ryonyine umuntu arashobora gukoresha geste yakoresheje rikaba ari ijwi ese ko birumvikana urashobora gukoresha amarenga ariko uwo muziranye akamenya yuko umuhamagaye Imana igira amarenga abantu batinjiye mu mwuka w'Imana ngo sema haleluya iyo utinjiye ngo ugere imbere winjire imbere y'Imana ngo umenye ubu winjire mu mwuka w'Imana uzofutaramenya ijwi ry'Imana uzorindagira tugeze igihe impande ivuga nimara kuvuga haho nawe ushiraho ahantu ndano simbavuze pongere Samuel wa mbere gatatu karindwi ihute gatatu murongo wa karindwi ariko Samuel yari ataramenya Uwiteka kandi atarahishurirwa n'ijambo rye komeze Uwiteka hamagara Samuel bwa gatatu arabaduka asanga Eli ati nditabye kuko umpamagaye maze Eli amenya ko ari uwite kuhamagaye uwo mwana niko kubwira Samuel ati genda subira kuryama niyo ngira kuguhamagara umusubiza uti Uwiteka vuga kuko umugaragu wawe neza amatwi banza usubire ku murongo wa gatandatu Uwiteka yongera guhamagara Samuel arabaduka asanga Eli aravuga ati nditabye kuko umpamagaye aramusubiza ati mwana wanjye singuhamagaye subira kuryama ndengerekira gutyo mbabwira ikibazo dufite ngira ngo nigeze kubabwira iyi nkuru rimwe nigeze kubabwira ko umuntu yansanze mu rugo arasarambwira ngo hariho ubutumwa afite imana yamutumye ko nashaka kubereka uburyo abantu batazi ijwi ry'imana abantu bashobora kubaho bakaba ari abana bagakomeza baba abana noneho kubera kuba abana ntibatahura ijwi ry'imana n'ijwi ry'aba ese turi kumwe Samuel kubera ubwana nibuke ko twatuvuga ijambo rya mbere ikize kitubuza gushitsa ubushake bw'imana ni ukudatahura ni ukutamenya neza ijwi ry'iki ry'imana baraza arambwira ngo hari iby'Imana yamutumye ngo ambwire Imana ati tuje mu cyumba mutwari dufite akandi kazi ko kana X namujana turicara mu nzu arambwira noneho akunona arahumiwe arambwira ngo Imana ngo yamubwiye ngo sinkaza nivanga ngo mu bitandebe singaza nivanga mu bitandebe ati njewe ati gutese Okay.
zanivanga mu bitande tesibihiwe ngo ngo kuza wivanga mu byabaririmbye nari natenza baririmbye bari bagiye mu ivuga butuma ntabahaya gahusha mbatengerayo abintu byo gukina habana umundi nibyo mbambwira abashumba turebe buryo dusubira inyuma mu bintu bya kera tubatenge ni discipline yo mu nzu y'Imana nico icyakabiri cyo njamera te icyakabiri ati cyakabiri Imana yaneretse ko mu minsi iri imbere uzonwa inzoka noneho mbonye ko ibintu mbwiye bikomeye kuriye kubyandika ku mahanga hanje kuzana ikaramu byandike ndagende no mu nzu nagiraga mu inkoni agakona kugikoresha matamara rabis ndayizane mwitonde mwumve ni ibintu byabaye Imana yaduhaye ubwenge hari ibintu bitari byo gusabira ngo amapepo nuko ndinjiye namanzana n'urufunguzo ngo nshike ndakinga ndamubwira uwagushutse ti yakubwiye uwo ndiwe ryamu yari umwana w'umusore ryamu niba ushaka ko ndagukubita inkoni mu mutwe ryamu bya seriye kandi byari byuzuye nta rwenya rwari rurimo pi sinagiye ngo ngiye nari naje ngo nda kuko nta mwuka wa Yesu murimo kandi ntiyosengerwa akure kubanza agakubitwa akaja ku murongo ndamubwira ryama ndagukubita mu mutwe abona ni bya seriye arambwira ati reka nkubwira abantu vuga ijwi muzi icyo mpamvuga kumenya ijwi mwaba kristo mwe mwashize ibintu byabashizeho kubera kutamenya ijwi ry'Imana mwaba kristo mwe muri mu gukora ibintu biteye isoni kubera kutamenya ijwi ry'Imana Samweli aza kubwira Sati ndakwitabije Isa aramubwira ati sinaguhamagaye nigeze kubona umumama umwe mama Landry aza yiruka ari umumama ufite umwana muhungu w'imfura muremure ugera nk'iri aza yiruka dusanga ku rusengero ese niki mama Landry aha yarira ngo baramuhumbugiye ngo muhungu wagiye gupfa ndese yicwa niki ngo niko Imana ivuze iki kubera iki Imana ziva kuvuga ngo urica umuntu cyacu muziza hari cyaya yakoze ngoya ngo bamubwiye ngo agiye gupfa none se urashaka kukwarira ngo nyine ngo bamubwiye ngo agende ngo arebe ituro ndamubaza kubaho kwa Landry no gupfa uhise mwike ati kubaho ndavuze nabeho nanje ndahanura nabeho sicyo washa tushaka kwabaho ati nabeho kandi je sinahanuye naratuye nk'umugaragu w'Imana ubu yararangije kaminuza ndagira ngo karaje gushaka munanirwa kwegera abungeri banyu mukagenda n'uturenge muhamugenda mu byumba ukinagira uzohakura imbwa yiruka kenda iruka kuyeba mwavuze mwumva papa bagize atubwira ngo agasa n'uwari gaswe n'imbwa mu kirenge siko bagize ndakundi bagize bavuga muze ngo azasa n'uwari gaswe n'imbwa mu kirenge Imana nta muntu n'umwe isa yirengagiza n'umwe itovugana nawe dufite abantu batoduha audience ngo tuvugane wosaba audience imyaka cumi gashira Imana niyo nasanze ya mbere sema amen. Amen. Izi umuntu wese audience
ijwi rya mbere ribaho ni ijwi ry'Imana ndaza kurigarukaho ryo ijwi rya kabiri ni ijwi rya Satani Satani agirijwe ijwi rya gatatu ni ijwi ry'umwuka wera umwuka wera agirijwe azavuga kandi niwe umwuka azavuga agirijwe umwuka wera agirijwe cyakane bibiliya igirijwe bibiliya igirijwe izivuga tukayumva sema amen icya gatanu ijwi ry'umuhanuzi abahanuzi bagirijwe abahanuzi bagirijwe basa bavuga kandi aya majwi yose agana kuri twebwe rya gatandatu ijwi ry'ubwenge bwawe ubwenge bwawe bugirijwe ubwenge bw'umuntu bugirijwe ubu dufite isomo tuba twiga ko ngo ubwenge ngo buruta ibindi bintu byose hari icyo bageze bita ngo ubwenge n'ubwenge two murabuze namwe ntabyo ngiye kuvuga aho si ryo somo nyine ariko hariho ubwenge two ijwi rya karindwi ni ijwi ry'umubiri umubiri ugirijwe umubiri singiye kwatinda ariko namwe ndagira murabizi umubiri wo gusaba ibintu bimwe bidashoboka kandi ukabishaka ukabibona ndaza kuhagera munshungira aho ngaho ndaza kubereka ijwi ry'umubiri umubiri ni wo wa mbere umubiri umuntu azarinda asa apfa umurambo ukavuga ngo bawutere parufe kurya ni umubiri uhavuga muntere parufe kandi munambike neza munshire muri serikeyi muzamubona serikeyi abantu bazashiramo umuntu byaguzwe miliyoni zingana hariho rya miliyoni nka zibiri niko serikeyi y'imiliyoni zigutugahamba miliyoni zibiri kandi ziriya ntiziratangwa mu rusengero bajya abantu bose bobarebe wobabwira ngo bakontribue wayatanga umusengero ntiboyatanga bakagura serikeyi kandi ntabwo bazahembwa mu ijuru ngo baguze serikeyi nziza yo gushinguramo umuntu pi nje gusa nuko ntazishingura nyine nsoba napfuye ariko hari ukuntu nzu harimo umugabo yari sogokuru yaravuze ngo napfa ngo bazamuhambe mu birengeti 15 no ngo amare nyine igihe cy'intambara ndiya barahunga ariko abahungu nabo bari uko kose baragenda bagura ikirengeti baragikataguramo ngo ni 15 uko ko murumva ijwi ry'inshuti habaho amajwi y'inshuti hariho abantu bahinduwe n'inshuti hariho abantu batakigenda neza kubera inshuti hariho abantu batakigira ibikorwa byiza kubera ijwi ryike akagira ngo n'ijwi ry'imana rirya n'ijwi ry'inshuti irya cenda n'ijwi ry'ababyeyi ababyeyi bagirijwe bibiliya iravuga ngo niba ushaka ko ngo iminsi yawe yiyongera iba myinshi siko bibiliya zivuga ngo wubahe nde so na nyoko igituma muri mukubona abana b'ubu bakenyuka abana b'ubu bakenyuka harimo abatazabumvira ba se na ba nyina papa ibyo ngibyo ngo se wize kompiyuta basha gute yize kompiyuta bicitse none kompiyuta yo guheka kompiyuta yo guha ibere kompiyuta yo kuhagira kubereka abana bacu ba mu mitwe yabo idasafishije ita
ngumva ngo igihe twari ku ishuri wakanda kamaye fata ngo igihe twari ku ishuri none se wabaye ku ishuri ukiri munda uwo kubaza uburyo bageze bakwandika n'uburyo bakogeze bakogereza muri base uwo bimenya tuze twumvikana namwe sibyo byiza tuze twumvikana ntituza tuvuga muze mumva natwe tuza turengesha ninde muntu hari buriya nda muntu ugukunda gusumba so na nyoko tawe habe n'umuyumu keretse so nawe yararwaye mu mutwe ariko ari muzima kwanga umwana gute nk'ababyeyi ntimuzi ko dufite ibibazo abana ntibarimo kumva ijwi ry'ababyeyi mwabana mutumve bama mutwumve tuzobafasha ijwi rya cumi ni ijwi ry'uwo mwashakanye ari umugabo ari umugore umugore agira ijwi n'umugabo agira ijwi kandi ayo yose si amajwi y'imana ni amajwi y'abantu ariko tugomba kubimenya tukayamenya kuyatanu ko ndashaka mbere ku buryo dukwiriye gutandukanya ijwi ry'imana ayo majwi abaho ya cumi na rimwe ni ijwi ry'ibyifuzo byawe tama uku kupanze gutyo nuko umeze na turya twose uzuhindura si umwuka wera kandi si ijwi ry'imana ni ibyifuzo byawe guhindura iranga rimwe none n'ejo no hirya y'ejo ni ijwi ryawe byifuzo ushize nabonye umukobwa nza nkunda kureba iyo nicaye mbona kurwara rumwe hariho amabara atatu ayo uko ni imana yamubwiye uko yumvise ijwi ry'imana oya ni ijwi ry'ibyifuzo rya cumi na rimwe niryo rya cumi na rimwe na kabiri rya cumi na kabiri ni ijwi ry'ibidukikije ibidukikije reka nihute nze kubigeraho ibidukikije bigira ijwi nigeze kujira muri salo ngira umuntu uzunogosha ariko nagiye muri salo bwa mbere mushike bagiye kunogosha arambwira anereka igihe nani hariya igihe niki hari igihe shantiyo shantiyo ngo nindebe uburyo banogosha ndamande suri umusazi ndebe uburyo banogosha njyewe ndaza kurebera kuri biriya bipopi ndabona nka ziriya nyogosho uziriya foto uriya muntu umwuka wari umurimo wamuteye kwiyogoshesha kuriya murabizi mwaba mwabimenye iyo ugiye ukareba popi ariya maze ukareba ukavuga ngo urashaka ko bakogosha kuriya uriya muntu erega ni abantu bariya ni ifoto y'abantu umwuka wamuteye kwiyogoshesha kuriya urawuzi wakagarura umutwe ngo uri kuraza ngo uraberewe naho ni wa mwuka wagufashe burya muntu twagira ngo turagukoraho ukabura saza ngo abantu ngo ntibarimo kumenya ngo aho abandi bageze ngo ubundi se ngo bihuriye he n'iby'umwuka ubundi mbabazi ubundi inzu ubwiza bw'inzu bubahe ubwiza bw'inzu buba imbere cyangwa hanze iyo bavuga ngo iriya nzu ni nziza baba barebye he ninde wagiye gushaka umugore akabanza akajya kureba ku mutima tubanze tureke kukureba inyuma tukurebe mu mutima se tuzagerayo ntitwabibonye ibiri ku mutima si byo biri hanze imisitari imisatsi ngo nta kibazo yayigize gutya ngo nibaconge isunzu ngirye inkoko hano
marango umuderanwa ntazi ibintu sinzi ibintu se wewe uzubibonera mu kuzimu simusozi twese nditwari ahubwo mwa ngira recherche nza nkurikirana ibintu ngamenya ibintu ndabikurikirana iyo nza kuvuga ibindi mba nabikurikiranye kabimenye na wewe ujaho ngaho kurakora ibintu tuzi yo biva tuzi yo bija tuzi impamvu tuzi wabikoze cyamuteye uraje gusa hanyuma ngo nitukure iyo tutakuretse iyo tutakuretse ese ko birumvikana abadamu nabo baragiye siwo muzamurebera amashono sikuri bya bipopi siwo muzamurebera none uriya mukobwa uba wabikiriya kiba gicyonze kimaha ikindi kagenda gutya ikindi kagenda gutya uriya mwuka wa mutengo abanza acongacyonge kuri niki uriya mwuka wazanye umuntu ngo niba dodikanzu ryika ha nirimara kwikabari pasure rigera ha uriya mwuka n'umunyabake mwe munanirwa kumenya ijwi ry'Imana ibibakikije birabatwara hanyine akazana kinagira nibamaraga uko ndibavuye mu bukwe nibo baza kuturirimbira hano tujye inama abashaka kuza hano baza abashaka hanze basubire bagende nibwo buryo dutandukane n'abari hanze nibwo buryo bwiza nani magembe uriya Moses magembe yaravuze ngo rongo wa musho ngukicha ngo hucuca watu ubuvyutse ngo iyo buse busabusheba ngo bugasheba bugatabantu bamwe ubuvyutse busabutabantu bamwe bukabata kibaze babushobora kubwinjira bugira makondisi Hallelujah ntera byakozwe n'intumwa 9:4 timworohamu yakira ihute 9:4 ugere kwa gatanu iruke tuje ku cyakabiri 9:4 yaravuga ngo agwa hasi yumva ijwi rimubaza riti Sauri undenganyiriza iki? Eh. Aramubaza ati urinde. Aramubaza. Eh. Aramubaza ati urinde mwami. Nabati ndi Yesu urenganya. Bibiliya iravuga ngo ijwi ry'Imana ryasanze Sauri rimukubita hasi rimubaza ngo ese kurandenganyiriza iki? Abakristo hari ibintu turi mu kurenganya Imana. Ikibazo gusa nuko tutumva ijwi rye. Sauri yahise amenya iryo jwi aravuga ngo unani wewe bwana urinde icyo mva ngo twumve ijwi ry'Imana nicyo gese twikubita hasi tugasaba imbabazi hari abantu kibona batambuka ngo baraja kwihana atagatifu Unani wewe bwana aravuga ngo urinde mwa yahisabine urinde mwa Isompa tugatahura ijwi ry'Imana bibiliya ivuga ngo Yesaya yanuye mu gice cya mbere n'igice cya kabiri n'igice cya gatatu n'igice cya kane n'igice cya gatanu atari imenye ubwe iwe ataritahura ayanura ari umunyabyaha wibuke mu gice cya gatandatu yaravuze ngo mbonye ishano ngo nje umwana w'umuntu ngo yuko ndi umunyaminwa yanduye ngo umukristo umukristo azamenye intege nke ze umukristo azamenye ahananirirwa umukristo azayumva yo kwihana mu gitondo na nimugoroba sekanambira ngo uranjejwe ngo wabanje ukibenya ngo wewe wenyine ngo twese ko turaja mu ijuru mwese n'abandi mwese nguko we kurabona uhawe ujayo wirebye neza kweri kabisa yabivuze iriya somo ndarigira iriya somo yavuze ngo umubyeyi yatwite agira ibyo yanga kandi kize kibimwangisha nimba utiri mu nda agira ibyo yanga akagira n'ibyo akunda
kandi birya azabyanga kuko atabishaka ariko ikiri munda nico cyamubwiye ngo simbirye simbishaka ariko yarangije kubya azasubira kabirya cyabivuze kwa gusano kumiragura ikici yahanga hango ni wewe igici hango kigezweho igici hango naje ndakijemo igici hango naje ndakije hanyuma kumakama kasome ndi jambo rimwe mfa kuri ki Yohana ibicumi nani numurongo 43 munani 43 niki gituma mutamenye imvugo yanjye komeza nuko mutabasha kumva ijambo ryanjye Yesu abwira abafarisayo arambwira ngo igituma mutumva imvugo yanjye igituma mutamenye ijwi ryanjye igituma mutandahura mwebwe abafarisayo ngo nuko mudafite ubushobozi bwo kumva ijambo ryanjye abandi igituma badatahura ijwi ry'Imana tibaragira imbaraga zo kwakira ijambo ry'Imana ndi ta kandi ijwi ryawe rindutira amajwi yose ndamanura kandi ijwi ryawe Sanze muru kundor wawe wambere rukiro unulungawe umanije akora iby'Imana ishaka cyakabiri kitubuza gukora ubushake bw'Imana abantu Imana yabahaye kwigenga amahitamo uburenganzira bwo gukora icyo umuntu ashaka cyakabiri kize kitubuza kumenya ubushake bw'Imana Imana yaduhaye amahitamo tabwo Imana izagufata ku gitugu ngo uyikunde aya tabwo Imana izagufata ku ijosi umurongo n'uyu inzira ija mu ijuru niyi inzira yo mu isi niyi tabwo Imana izagufata ku ijosi ngo ikubwire ngo uca hanga ni amahitamo kubera ayo mahitamo rero kubera ubwo bushake kubera ubwo burenganzira Imana yaduhaye nicyo gituma abantu kubera kutamenya ijwi ry'Imana bahitamo nabi birumvikanye kubera kw'Imana ntanda oya gukizwa n'ubushake gusenga n'ubushake kunezerwa n'ukuvuga ngo kuramya no guhimbaza kuzamura amaboko n'ubushake kuyagira gutya n'ubushake kugira gutya n'ubushake ibintu byose n'ubushake ni wewe bitomo kubera ayo mahitamo Imana yadushizemo byatumye abantu badakora iki iby'Imana
Munda kavuga munu burenganzira bwimwe. Burenganzira bwanje. Fikora se. Sinza karimba kavuga hitamo neza hitamo Yesu naho satani we numubeshi. Juhita moneza uhitemo Yesu burya satani we numubeshi. Hitamo neza hitamo Yesu we burya satani we numubeshi. Sema haleluya. Imana yanduaya nkahitamo ngo amari umwuka wera yaravuze ngo sinzobasiga uwo mwuka wera azabayobora uwo mwuka wera azabigisha mwuka wera ni buzudufasha guhitamo. Si pastor si umuvugabutumwa si umunyamasengesho. Siku moja tutaulizwa. Siku moja Mungu atatuuliza. Yaduhaye ubwenge nituringa. Yaduhaye ubwenge niturihene. Yaduhaye ubwenge bw'amahitamo. Ingoma ya mbere 21 n'umurongo wa 10. Ihute ariko ijambo ryatangaje urabanza usoma umurongo wa 10 turabona kumanuka hepfo wahabonye ingoma ya mbere 21 n'umurongo wa 10 umurongo wa 10 yaravuga ngo genda ubwire Dawidi uti Uwiteka avuze atya ati uzana ibihano bitatu aho hitamo kimwe abari cyo guhanisha imana ese turi kumwe mwamaze gusoma uko hari abantu bakaba bashaka ingoma ya mbere aha kandi turi mu ishuri ngo bishakire hano tekera gutya unamuka taza kumana kwitwaza ibyo ngibyo nduhe ngo utambuke ngo uri kurashaka ingoma ya mbere umuntu yarangiza kaminuza ataramenye ingoma ya mbere ahiba ako imibiri atangaje no kuri kwimana ni gute umuntu yarangiza kaminuza kaminuza akagera na lisanse akarangiza maîtrise atazi ingoma ya mbere ahiri ngo uko araje mu ijuru ubwo ngo ni umukristo twatujana ile tremo by'Imana murahari mugiye nimuze gusoma bati muzamuguma musome mvura ibijuru nari ni nani ni mara munani kw'ingoma ya mbere nse mumva mwe uko umuntu uzobabesha hari umuntu watambutse imbere aravuga ngo nibasome mu byakubiswe n'inkuba abantu bamwe barashaka umwaka bazi wabatese ibahehe ibyakubiswe mu n'inkuba kwaragize ngo avuge ngo ibyakubiswe n'inkuba avuga ngo ibyakubiswe n'inkuba abantu batangiye gushaka ngaba abakristo dufite reba mu byakubiswe n'inkuba wewe reba hari umuntu akaza urebe nawe ubone umukristo none uso ntibaso kubesha ngo byemere niba kubwira ngo muri Yesaya 5:6 haravuga gutya ngo uzugende umanisa amaboko ntiwogende uyaranse haravuga ngo tuzamure amaboko twende soma Biblia mwabana aba babyeyi ba mama harimo abama babatize ariko ubwenge baturereshe umubyeyi akaba atarize na primaire ariko akamenya uburyo bwo kujana umwana ku ishuri akaza mubyutsa kare agateka utuboga kare gutuntu yamara akamujyana akagenda afasha akana ngo kare ntigize wamara ariko mwababyeyi mwebwe
nuko ni imana izabashimira mu ijuru naje ndabashimiye nabambe imana ibwira Dawudi ngo mfite ibihano bitatu hitamo bikimo hitamo hitamo ngiye kukumena umutwe ngaheto ngahe bivuge wa mwumve namujyo bigerageza icambere ukivuga ko byanda ikunda eh nuko Gadi asanga Dawidi aramubaza aramubwira ati aho witeka avuze ngo hitamo icyo ushaka ari guterwa n'inzara imyaka itatu wewe hitamo guterwa n'inzara imyaka itatu nta apana gase urwenya ngo ntazabona haba nakatsi sinzi umwana ngo wabwiye niba ari umubyeyi ateze ngo bavuze ngo ntamata ariho ngo se n'ikivuguto ntaco kiriho aho ikivuguto se inshushi zivamuke aho cyangwa kumarwaho n'ababisha bawe amezi atatu cyangwa ababisha bakwice amezi atatu bawe bakwica nta kurwanda kandi ntambaraga aho inkota zabo zikugeraho aho cyangwa inkota y'Uwiteka iminsi itatu cyangwa inkota y'Uwiteka iminsi itatu mwumvise ibyo bintu ariko Dawidi yari igihumbi icyambere n'inzara imyaka ingahe itatu icyakabiri n'amezi atatu ababisha icyakabiri icyagatatu n'inkota y'iki Uwiteka ariyo mugiga mwumva uburyo yavuze ariyo mugiga yatera mu gihugu na marayika w'Uwiteka akarimbura mu gihugu cya Isirayeli cyose nuko tekereza umbwira uko nsubiza uwantumye noneho uyu yari umuhanuzi w'Imana aramubwira ati noneho ko ari amahitamo ngaho mbwira rero icyo uhisemo jewe ningene kaje kubwira Imana Imana yambwiye ibyo bitatu kandi biri tayari kirakugeraho nicyo kiza gituma rimwe uzubona umuntu akaba wese ngo bamubarize ngo Imana ngo ibi byamubayeho bakubarize Imana hakuno muzi ko abantu ari bakubarize Imana bajye kubariza Imana ngo kubera iki ibyo byakubayeho wayibajije ko ari wowe uzi umutima wawe abapasiteri twago twamaraga gushika Imana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye ureba uyu mwana wawe Imana ikavuga ati siwe mu izina rya Yesu Kristo umuhezi imbaraga avuga ati yarazanze umushumba ngo yamyasengera ngo senze icyatumwe ngo ndasubizwe ngo kandi ngo yasenze umudamu umwe twigeze kumusengera none dusenga nyine tugitangira Imana mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye yumva dutangiza yamavuga ngo twatangizanyije ubuzayifu tukiha dutange yama yunamuka twatumusengera ngo nimusenge cyane ngo aya masengesho ngo nayisondeye turacyahe dutangira none ngo nidusenge cyane ngo turi kumwe twoha Imana icyubahiro haleluya haleluya Imana yiteguye n'uhitamo neza ibyo uzohitamo byiza Imana izabikugeza ibyo uhitamo neza n'uhitamo neza Imana izabikugeza uburenganzira bwawe vuga rero twumva igihano yatoye Dawidi abwira Gadi ati ndashobewe rwose ko murumva Dawidi aravuga ati ndashobewe yo ndashobewe Imana nuko niko ikubwiye Imana irakubwiye ngo iranisha uyaminisha imari ndashobewe ndatangaye aho reka nigwire mu maboko y'Imana kuko imbabazi zayo ari nyinshi cyane ne kugwa mu maboko yawe kwicwa n'inzara reka ngende mu maboko y'Imana ndayi
arazima imbabazi se n'urukundo rwe nibyo bituma tudashiraho imbabazi imbabazi se n'urukundo rwe nibyo bituma tudashiraho Hallelujah. Kubera ikuhitamo ibyo hanze wahisemo kugwa mu maboko y'Imana. Dore meti tala sibanza. Zako meza mwizere kuko utayobya. Utayobya. Zako meza. Meza mwizere. Tabesha. Imana ndawisa yigeri hunga iradukene ngo tuyegere gusa sema amen fitamo fatuma nzuri uyu munsi hari ibintu bizakubase hari ibintu bizagutegetse tulula begenina tulula kites kili derenia ora sema amen sema amen sema hallelujah Conger hallelujah hallelujah Conger hallelujah hallelujah Conger hallelujah hallelujah Conger hallelujah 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 Conger hallelujah hallelujah Subire hallelujah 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 Tugwe mu maboko y'Imana Imana Imana dutege amaboko nibyo Uririmbye niko yaririmbye yarabye Uharachani honi hane Uambambi we muo Besena ronka mahoro Arache jezamaraso Igori goto Genumi kuitimene Fuga yuko gutegeya amaboko wahisemo ibitari byiza mana we wahisemo inzibitari byiza mana we wahisemo bitazaguhesha amahoro wahisemo ibitazakomeza ubugingo bwa uyu munsi nibumvijwe ry'Imana ngo ntiwinangire umuti mana yaduhaye amahitamo aya mahitamo ni yazatuma tudasohoza icy'Imana ishaka Ijwi ryawe none dore naje Nditabye Nditabye Numvise ijwi ryawe none
Amen. Hallelujah. Kitamu. Minsi yatwegereje. Ibihe biratwegereje kuruta igihe twizereye. Ni igihe cyo guhitamo ibyiza. Duhitemo kugwa mu maboko y'Imana. Uko biri kose, tugwe mu maboko y'Imana. Tuve hanze. Reka nsome icyanditswe kimwe. Luka 12, 50. Nagatanda to move. Tolo. Cosa. La Ganayo. Boniva Catti. Raginese Fedegherino. Chumina Cabiri. Nagatanda. Nagatanda to Aravugango. Nan Yarjamwe. Komuziku Genzura is Sinijuru. Komuziku Genzura is Sinijuru. Niki Babuza Kugenzura, Ibiki. Niki Tuma Mutagenzu. Candy Mabuza. Kumeriki tutareba ibyihishe inyuma y'ibiri kuri gisi. Kumeriki. Hepfo aravuga kuteda. Kandi namwe ubwanyu niki kibabuza guhitamo ibitunganye. Nini ubabuza guhitamo ibitunganye. Ujyana no kurega kuburanira ku mutware. Ubwira umwete mukiri mu nzira w'ikiranure nawe. Nguye kukururira ku mucamanza. Mucamanza akagushyikiriza umusirikare nawe akagushyira mu nzu y'imbohe. Ndakubwira yuko utazavamo rwose keretse umaze kwishyura umwenda wose adasigaye ikuta na rimwe. Rekera ndangize ikico singiti ndaho cya gatatu kiza kitubuza kumva ijwi gukora ubushake bw'Imana. Kwifuza kumera nk'abandi bituma tutakora ibyo Imana ishaka. Kwifuza kumera nk'abandi biza bituma tutagira gute tudakora ubushake bw'iki bw'Imana. Iki kintu ndi kiriho muri mukubona ko twifuza kuba nk'abandi nambare nk'abandi ye nk'abandi nisokoze nk'abandi ndirimbe nk'abandi. Mureke mbere ka kantu kamwe. Hari abantu bakoze gymnastique neza barahari uwomenya gusota gutya muze hano bo basore nka batatu uri muremure shaka uri muremure yazi wundi mugufi when do we see none? We know. What is the courage gymnastic? What is enough? Sporo, what is it? We know how to hagare. We know how to amucheze mwagize mubona umuntu azaza agafata ku muntu agasimba hari wa busho murabishobora muze hano mureke ngiye kubereka ikintu kimwe ngiye kubabwira tubishobora wewe ta wundi wabishobora mureke mbabwira icyo nshaka kuvuga kendo turukari inyo wewe ndi wari sha urabizi nawe ngo wenta abizi okay ngahe wewe tika kwa mufuka majani kuroja kufuka mandi kona kubwiye okay uri arabizi sawa okay
Magara, Babaz, Hagara now. If you been to have a courageous one, Muka. Eh? No, nay, you ought to be Koramur saying a week. Muzamu and Abidimu Muka. Umuka, you'll be the Munungon Yunam and Amara Musim. Nabasolim, Murikem Babgir, Birashobora Kuza in four. Sibituma bitunguranye ariko tibyoba none ngo bubesho ngo bibe hirya yejo si bya buri umuntu wese imana izikora ikintu bimwe kugira ngo bereke imbaraga zikirimo turumvikanye ari amafaranga uwihenda ngo agenda yate uzoyata bayatoragure uhombe n'amafaranga yawe kubera ku imana uko ikoze none si kwizikoresho kera Yesu hari umuntu yakijije atobya akondo ubu nda muntu woza ngo tuje kumusengera ngo ducira macandwe ngo dutoba akondo ngo dusige kumazo tibikunda hari wigitabo twize ngo ni utafsiri wa maandiko ubushobozi bwo gusobanura ibyanditswe kubirumvikana kubera abantu kutamenya gusobanura ibyanditswe niyo mpamvu bitiranya ibintu tugaruke kandi kubera ko abantu bataratahura ijwi ry'Imana ryaje mu muntu nigeze kubona mu Burundi umukristo umwe wacu yari umusirikare umunsi umwe turaririmba haba imbaraga narahumiwe papa Dani narahumiwe uwo munsi yamye yizinga gutya arizinga gutya aragenda yatita aragaruka asayibuka wamare gushika yamayica kandi iyo wakoze ikintu umwuka yagutegetse iyo umwuka ukuvuyemo uzugira isoni ibaso tese isuku nari musima isuku nataye umurongo isuku shakinze gutya mba serious umuntu wakoreshejwe n'umwuka ico ni ikintu kiza kimugarukaho mwicare nimba nje we mpangwa ishamba imana irashobora kumpa ubunyine mpamvu ubutumwa ikambwira ngo ku mpamvu zayo ikambwira ngo urira hejuru y'iyi meza kayuriraho ku mpamvu zayo namara kabwira umushumba mbabarira mbabarira sinzi ibintu bizaje ijwi ryambwiye ngo ninurire hariho ikintu kigiye gukoreka kahurira none nimuza kuririmba namwe ngo ejo ngo pasteur mudaherana ngo uri hanga uhagurukire bazo gusekuza cyangwa ngo nguje kwicara ku ntebe y'umushumba tureke gukora nk'abandi ese ko birumvikana tureke kuba nk'abandi umuvuga butumwa yabifuze ubutumwa bwiza bwaraje buraduhindura tuba abandi bantu tuba mu kindi kirere tituze dusa n'abandi titugenda nk'abandi tituvuga nk'abandi titwambara nk'abandi titurabo kwigenga oya niba agakiza ndacyo kakubujije ntahuraje reka dusoze kuri iri jambo Samuel wa mbere ibice 8 n'umurongo wa 4 kumera nk'abandi murongo wa 4 nuko abakuru ba Isiraheli bose bahera ko baraterana usanga Samuel irama aho baramubwira bati dore urumusaza kandi abahungu bawe ntibagendana ingeso nk'izawe aho none rero utwimikira umwami ajya ducira imanza nk'ayandi mahanga yose kayandike andi mahanga yose aha ngaha muzi icyo bari bavuze ngo ntibashaka ko imana izo zigenda ibayobora none nejo ngo imana yavuze nitugira gutya ngo imana yavuze mugende mubwire Samuel agende abwire abana be ntibakiye bakora nk'uko yahoraga akora bagiye nabi none turashaka umwana
muzo some bibiri baragenda ngo ashikarabwira ati muneke mbabwira umwami azoza bakubita munashaka dukubite azobanyaga amasamba munashaka yatware azobanyaga abakobwa abanya batware ku ngufu munashaka batware muzoza muri inkoni mu gitondo na mugoroba munashaka tu aho aza hazaba hindura inkone ati sawa nabyo ndakibaza mwumva mapepo nabonye hari umuntu wabonye aka video ka Rutayisire hayavuga hari umuntu wakabonye abakabonye nimugire cyane naje narakabonye bitwishe oya aha yavuga hejuru y'abakobwa gusezerana mara kabonye dufata ingamba amapepo yatwinjiranye konza mvugaga nje none amapepo yarashe kandi turabishoboye abantu ntibazokorera amakwe hanze taho bazoyakorera ukunda ubona hano hano barahakunda nkuko kwisukari umuntu wese nuko urukanga ngo bazamusengere ngo asengererwe hano muri Calvary ukubaheza kondisha ukagura tubuzamwe bizoko byo kunda no kwimana kiboje agusengwa boje muri Katolika mwe akwemwe akwemwe uko muri mukubona tuzogire dute abakobwa baje kwifotoza bakambara ingofero hakomwe abakobwa mufite amapepo muri bazima murarwaye ariko mbabase iba nkwaguruka mbabwira ibintu nzambona bizobandukira ugiye kwifotoza n'umukobwa simushiki wawe icyo ni kimwe timuvukane hako muzamubona muri series ariko nabahungu muri bazima umukobwa kibusi yo yavuye iyo umukobwa yamutora utoraguye murahuye mubanze mureke ibintu bisaba byanira amazi ngiteke nisusa ngo ikisusa uyu wacu ni wambwira njewe nsinza amenye ibintu mbonye ni nkamukuru kuri njewe ni mukubona amafoto mwifotoza mukabona arabire abantu bwo kwigira nk'inzoka ni mugende ga mubinzoka nanone mu muji hanze mugende mukamba kamba sibuturagira umuntu yogenda ngo nibatemagurira ya basiga agastari kamwe kava hangaha naha konyine ibi byose biraha ndi mukigira isoni mundi kera bababyeyi ninde mu mama ubonye ubuntu bivuye ko mwashize isoni nta soni mukigira ni muzijyane hanze abo hanze nibo bakeneye ayo maboko yanyu n'amaha yanyu n'ubusa bwanyu mubujanire hapana mu rusengero so gutotesha muri mukubona kandu aha musigaje gato urebye kariya kantu muri mukwambara gasigaje gato te muri mukubona mwebwe mama mushaka kutwereka niki mushaka ko mutwereka ese turi kumwe ko nda muzi cyo mangendera ni kuri ya jambo naku simbamva kuvuga ibintu bitari hari kwikana nanje ndashaka kuba nk'abandi nanje ndashaka kwambara nk'abandi bande bande ba mabandande ni bande je wese nizaranisho kunarahuye hazabiyo namangenda kunama kaburukongira nkavuga ndubukwe suganje ntacu mukoraho ntakunda imana unihanganishe ari ku rupfu rwanje ruyegereshe bate mututwaye nabi kabisa mutumereye nabi cyane bashamwa
magiye mugerageza mwemwe mukaza mubwira bashike haba bana babo mwemwe murabikunda biriya rebe na haba no kuruha bahakana bati ni haleluya Titwaruhiwe. Kasozi. Ushaka gukora ubushake bw'Imana. Tahurijwe bw'Imana. Ushaka gukora ubushake bw'Imana, hitamo neza. Mana yaduhaye umwuka wera. Ushaka kumenya ubushake bw'Imana, reka kuba nk'abandi. Wawewe umva ijwi ry'Imana, numara kumva ukora icyo Imana ikubwiye, ureke gukora icyo warebeye ku bandi. Imana ibafashe, Imana ibafashe.